Mwaramutse neza nshuti z'urubuga hakurya y'ubuzima. Uhoraho abahe umugisha abarinde, Uhoraho abahe umugisha abamukishirize mu maso he abagirire neza, Uhoraho abahe umugisha abarebe neza abahe amahoro. Ndabasuhuje bana b'Uhoraho, Uhoraho abahoreho, nk'uko namwe mumuhozaho ubugingo bwanyu, roho zanyu, imitima ndetse n'imibiri byanyu. Ndabasuhuje namwe bana b'umubi, Uhoraho abababarire, kuko mutazi ibyo murimo. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe no kwigira hamwe no kuganirira hamwe ikiganiro kijyanye n'ibyitwa ubudodo bw'igitagangurirwa. Umwanya nubitwemerera turareba n'ikiganza gitobotse cyangwa se umufuka utoboye. Ibitero by'ubudodo bw'igitagangurirwa ni imwe mu ntwaro abarozi bakoresha. Ni intwaro iva mu mbaraga mbi zo mu mazi. Aha mbabwire ko mu mazi, bitewe n'amazi ayo ari yo ndetse n'amazi muri rusange, habamo imbaraga mbi n'imbaraga nziza. Imbaraga nziza ntabwo wapfa kuzimenya, bisaba kuba warabyize, bisaba kuba warakoze initiation yabyo. Imbaraga ziba mu kizenga ntabwo arizo ziba mu mugezi. Imbaraga ziba mu kizenga no mu mugezi ntabwo arizo ziba mu ruzi. Imbaraga ziba mu ruzi sizo ziba mu kiyaga. Imbaraga ziba mu kiyaga sizo ziba mu nyanja. Imbaraga ziba mu nyanja sizo ziba mu nyanja nini nka za Ocean, Atlantique, Pacifique n'izindi. Rero izo mbaraga zigenda zitandukanye bitewe n'ubwoko bw'amazi n'imiterere y'amazi. Ariko imbaraga zigaba ibitero zikoresheje ubudodo bw'igitagangurirwa ziva mu mbaraga mbi zo mu mazi. Ayahe? Ay'ibizenga, ay'ibiyaga, umugezi n'uruzi ntabwo birimo, ay'ibiyaga hamwe n'inyanja. Abarozi bakoresha ubwo buryo kugira ngo basenye abantu, basenye ahantu, basenye n'ibintu byose babiteze akaga. Izo mbaraga z'amashitani akenshi zikunda guhurira n'abo zigiye guhemukira nko mu nzozi, ariko no mu buryo bufatika zihura nabo. Ubu budodo bw'ibitagangurirwa bishobora kuza mu mitungo yawe, nko ku modoka yawe, bishobora no kuza imbere y'umuryango wawe, bishobora no kuza mu nzu iwawe aho utuye. Rimwe na rimwe hari n'igihe igitero kiba atari wowe gishaka gusa, ariko gishaka ahubwo n'abo wabyaye cyangwa abo mu bana. Ibi ngibi rero ubwo bubasha bubi, izo mbaraga mbi ziba zanga yuko wazamuka ugatera imbere ukagera ku byo wagenewe n'Uhoraho. Izi mbaraga mbi zishaka kukubuza
gusingira ibyo wagenewe. Nko mu gihe ugiye gushaka, mu gihe ugiye kubona nk'impapuro zifite agaciro zahindura ibintu mu buzima bwawe, igihe ugiye kubona akazi keza cyane kazakugirira akamaro mu buzima bwawe, n'ibindi byinshi, izo mbaraga ziba ziri aho ngaho zikakubuza gusingira ibyo ngibyo bigufitiye umumaro kugira ngo ubuzima bwawe bubemo akaga. Nk'urugero, nk'abantu bagiye kubana, hari igihe nk'igihe bicaye barimo baganira bamaze gufata icyemezo cyo kubana, bashobora nko kujya kureba nko ku gikapu cy'umugabo, ku gikapu se cy'umugeni w'uwo mukobwa, akabonaho ubudodo bw'igitagangurirwa akabubona. Yajya mu rugo se agiye kuryama akabona ubudodo bw'igitagangurirwa ku buriri, yareba mu cyumba akabona nta gitagangurirwa gihari. Hari n'igihe ushobora kukibona ari igihari cyahashyizwe n'abo barozi kugira ngo uze gukeka ko aricyo cyahanyuze, mu wundi mwanya wakireba ukakibura. Akenshi icyo gitagangurirwa ukibona icyo gihe gusa, bwacya wagishaka ukakibura. Hari igitagangurirwa ushyirwa ku nda kugira ngo ujye ubyara ujugunya, abana bawe basandare batatane. Hari igitagangurirwa ushyirwa, ubudodo bw'igitagangurirwa ushyirwa ku mutwe kugira ngo ibitekerezo byawe bisandare, ntugire ibitekerezo bihamye. Hari ubudodo bw'igitagangurirwa ushyirwa mu matwi kugira ngo ikigufitiye akamaro cyose utazapfa ucyumvishe. Hari ubudodo bw'igitagangurirwa ushyirwa ku rurimi kugira ngo iteka aho uzaba hose ujye uhora usubira mu magambo wavuze. Hari ubudodo bw'igitagangurirwa ushyirwa ku gitsina kugira ngo ujye uhora usambana n'abagabo bakubeshya urushako, uzarinde ukecura uri aho ngaho ubazengurukamo. Hari ubudodo bw'igitagangurirwa uhekeshwa kugira ngo uhore uhekera abandi ariko utihekera. Hari ubudodo bw'igitagangurirwa ushyirwa ku bibero kugira ngo uhore uterurira abandi abana, ariko igihe nikigera bakwake umwana wabo ubamusubize usigare wenyine. Uhore wibaza igihe uzacikirira umwana. Hari ubudodo bw'igitagangurirwa ushyirwa mu mufuka kugira ngo ibyo ubonye byose hajye hagira abantu runaka bahita bahabwa amakuru mu mutima wabo, mu nzozi zabo, bakwibuke batajyaga bakwibuka, hanyuma ubundi bagusure muyamare, n'ubundi mumara kuyamara amafaranga bagende. Ibyo turaza kubireba mu kiganza gitobotse n'umufuka utobotse. Umuntu ufite nka bizinesi ashobora kurota abona dosiye ze ziri ku biro ziriho ubudodo bw'ibitagangurirwa. Abantu bamwe na bamwe bashobora kukubwira ko ajya yumva nk'ubudodo bw'ibitagangurirwa bumuri mu maso akihanagura ariko ntabubone. Ibyo ngibyo bigaragaza yuko warozwe muri ubwo buryo. Hari abumva ubudodo bw'ibitagangurirwa mu misatsi, hari abagumva mu maso ukabona arimo arihanagura yumva buhari arimo kurura ubusa ariko ntabubone. Ubwo budodo bw'ibitagangurirwa ni imbaraga satanike z'ikibi ziva mu myuka iba mu mazi. Ntihazagire ukubwira ngo izo mbaraga ngo bakoroze igitagangurirwa ngo bakivanye ku irimbi, ibyo ntabwo bibayo, ubwo ngo wazaba kubeshya. Imbaraga z'ibitagangurirwa ni imbaraga
z'ubudodo bw'ibitagangurirwa ziva mu bagore bo mu mazi n'abagabo bo mu mazi. Amazi y'ikidendezi o stagnant, hanyuma amazi y'ikiyaga n'inyanja, nibyo bibamo abo bagore cyane cyane bakunda gukoresha n'abo bagabo bakunda gukoresha ubudodo bw'ibitagangurirwa ndetse n'ibitagangurirwa. Iyo ugiye gusuzuma umuntu baroze gukuramo inda kugeza ubwo izamwica, ukimubona aturuka hariya ubona igitagangurirwa ku nda, urakibona. Icyo kiba kibereyeho kugira ngo igi ry'umwana nirimara kuba forome, rimaze kuba mu nda, gihuzemo nk'uko gifata umubu, kandi gisigemo ubudodo bwacyo ku buryo n'irindi gi rizaza rizajya rifatwamo, n'irindi gi rizaza rizajya rifatwamo. Bavandimwe, ni ibintu bitangaje kubona uburyo abantu twiyobagiza. Umuntu ashobora gushaka urubyaro, hanyuma ariko ukamurangira utegere ujye kugura umuti uyu n'uyu uwuzane, akaba limite ku mafaranga bari bumuce najya kugura uwo muti, umwaka ugahita undi ugataha, ubwenge bukazagaruka, yacuze akabona gucura, nako yamara gucura akabona kwibuka kujya kwivuza. Kuko n'ubudodo bw'ibitagangurirwa baba baragushyize mu bwonko n'imitekereze, wowe n'umugore wawe cyangwa wowe n'umugabo wawe cyangwa wowe na fiance wawe, kugira ngo mutabyara, mu gihe bo baba barozi bo baba barimo babyara cyane ku bwinshi kugira ngo bakurushe amaboko. Uko urubyaro rwawe rugabanuka niko ucika intege. Mwabagabo mwe mujye mubimenya ibyo bintu, uko ubyara abana bakeya niko ucika intege, habe muri mu bugingo, habe muri roho, habe no ku mubiri, habe no mu mibereho yawe yo kuri iyi si. Uwiteka yaravuze ngo mubyare mwororoke, mugwire mwuzure isi. Andi mategeko arenze icyo ngicyo ava ku mubi, nta guca ku mpande. Izi mbaraga z'umwijima kugira ngo zisenzekaze abantu, ibintu n'ahantu, zikora gute? Icya mbere, ziragukinisha zikakorekeza ku mahitamo mabi, uhitamo uwo mugomba kubana nko mu rushako ugahitamo nabi. Icya kabiri, zikubyinisha muzunga ugahitamo umurimo mubi, ugahitamo aho uzajya usengera habi, ugahitamo inzu mbi yo kubamo, ugahitamo business mbi. Icya gatatu, zigukinisha zikubyinisha sakayonsa ukerekeza mu byerekezo bibi. Niba wagombaga kujya gukorera iburasirazuba ukajya mu majyaruguru, niba wagombaga kujya mu majyepfo ukajya iburengerazuba, niba kujya mu majyepfo mu burengerazuba ukajya iburasirazuba, zikwerekeza muri direction mbi, zikakwerekeza ku bantu babi, zikakwerekeza ahantu habi, ukeka ko ugiye gushaka igisubizo cy'ibibazo byawe. Izo mbaraga z'ingome zikwerekeza hakurya y'imbibi z'ibyo ushoboye, zikakurenza umurongo nka bya bindi bitanga uburenganzira no kurenga inzira nyine, zikakwerekeza nka bya bindi, zikakwerekeza hakurya y'igihe Uwiteka yaguhaye cyo gukoreramo, hanyuma noneho wowe ukajya kure y'ibyo Uwiteka yakugeneye, bigaca hariyo ubireba ubibona ko byari ibyawe, ariko ukicara ugakomeza ukarwara ikinya. Icyo ni ikinya cyo mu mitekereze, mu mitima ndetse no mu bwenge.
izo mbaraga mbi kandi gahunda yazo iba igamije kugira ngo urwenge umere nk'ikintu cy'ikinyamunyamu gitonyanga uguma hano hamwe ntacyo ukora urinda usazura aho ngaho nta kazi ukabaho nta kintu umaze ugapfa ntacyo umaze nta n'icyo umariye abandi ibi byose ni ibintu bisaba kugira ngo umenye aho waterewe ahariho mu byawe intego yabo abo barozi ndetse n'izo mbaraga z'umwijima ni uguhindura ubuzima bwawe ubutayu ikidaturwa cya kindi ibyishimo umunezero bidashobora kugeramo muri business yawe mu rushako rwawe mu bana bawe mu buzima bwawe ibyo byose bihinduka ubutayu ahubwo usigara uri wa wundi uvuga ngo kera nari uyu kera nari imeze gutya kera byari bimeze bitya iteka ni wumva umuntu arimo avuga ngo kera ngo nari imeze nyango none sinzi aho byagiye kera ubundi nagiraga nya ubundi uwo aba yarafashwe mu buryo runaka uko ni ukujwenga mu buryo bwo mu mwuka ubumeze nk'inzu ikonje ifunze ijojoba amazi agenda atakara ku isima gahoro gahoro uruhumbu rukaza ibinyabwoya bigatongora ibikoko byose bikundana n'ubukonje bikaza aho ngaho ubudodo bw'ibitagangurirwa bugahoma bugakwira hose izo mbaraga mbi zikoresha ibishoboka byose kugira ngo zigukeneshe izo mbaraga mbi zikoresha intwaro y'ubudodo bw'ibitagangurirwa kugira ngo zikuyobye ntujye mu bintu byiza biri mu nzira yawe wagenewe izo mbaraga mbi zikoresha blocage demoniaque kuguhagarika mu buryo bw'amadayimoni kugira ngo ibyo ugomba kugeraho ubigereho wabanje kuzenguruka waciye kure aha uba ugomba gutanga ikiguzi gikwiye kugira ngo usubire mu nzira akenshi uba waragize n'uruhare mu kwiha izo mbaraga mbi izo mbaraga mbi zigusunikira kuva mu nzira zari kuzakugeza ku gutsinda ubukire zikakwerekeza ku nzira z'ibyago no guhora wicuza zigusohora mu nzira Uwiteka yaguciriye y'umugisha zikakujyana mu nzira y'ikinyoma aho ngaho urahubwa kukirukanka ariko mujye mwibuka ko uhubuka nyine wihuse ukababara witonze izo mbaraga mbi ziba zishaka kukuvana mu nzira y'ubuhanuzi bukugenewe buva kuhoraho zikakuvana ku ntego y'ubuzima bwawe nziza zikakurangaza zikakujyana mu bintu bitandukanye n'umugambi w'uhoraho zigutera gucanganyikirwa zigutera kutagira intekerezo zihamye zigashyiraho ibintu bimeze nkambarigo mu mitekereze yawe wajya gutekereza iki ukumva ntukemerewe wajya singitekereza ibi ntago ari byanjye siko nteye wajya gutekereza iki wajya ibingibi se gutyo wowe ubwawe ukifatira ibihano umera nk'uwifatiye ibihano cyangwa za ambarigo ugasanga ibintu byose wagenewe n'Uwiteka mu nzira nziza ubiciye ku ruhande ibi ngibi rero imbaraga z'umwijima
abarozi bakoresha uburyo bwinshi butandukanye, bagutera icyo bita frustration et découragement, guhora wumva utishimye ugacika n'intege, kugira gukererwa kuva kuri Satani, ni ukuvuga ibintu byawe byose urakererwa, ugiye kuguha akazi ugerayo wakerewe, iyo ugiye kubona akazi nibwo ubona umuntu utaherukaga kuza w'inshuti yawe ya kera akaza noneho yabonye amafaranga utamenye aho yavanye akagusengerera mugataha saa kumi kandi cyangwa saa kumi n'imwe cyangwa saa kumi n'ebyiri za mu gitondo wo mwasinze kandi ufite randevu saa moya. Uwo munsi bikaba igitangaza byonyine kugira ngo ubashe kugera mu rugo kubera ukuntu wasinze nabwo mu rukerera. Urumva rero ka kazi ntiwatinyuka kujyayo, nyamara ukaguha aba yarakwihanangirije ati uwo munsi nuramukubuze bizaba birangiye. Nta kwicara ngo utekereze uti uyu muntu uje kunsengerera kandi ejo mfite akazi ningenda nuka inzoga byo bazambona gute. Umubi uje kugusengerera nawe ubwe uburyo abakoreshwa n'izo mbaraga ntashobora kukubwira ati dore fata aya mafaranga ugure umufuka w'umuceri ugura akahunga ushyire hariya abana, arashaka ko mwicara mukongera mukaganira mukanywa ibyo biyoga mugatumagura ibitabi n'icyo ngicyo kimugenza. Ibyo nibyo bita rotari sataniki, ibigukereza. Uzajya kubaka inzu cyangwa kugura ikibanza bakubwira bati hariya haba abadayimoni batagira ukuntu bangana kiriya kibanza nukigura ntuzahaba. Uzajya kuzamura inzu bakubwire bati bimeze gutya nuyubaka ntuzayibamo. Ibyo byose babyita rotari satanike. Hariho n'ibyo bita dokire marifike, aho mu nama za ninjoro z'abarozi n'imyuka mibi n'abadayimoni baba baragucirira urubanza muri ya mezi ya mbere ndetse kuva mu matariki akenshi biva mu matariki y'ukwezi kwa cumi na kumwe mu mpera z'umwaka kugera mu kwezi kwa mbere, nibwo imyuka mibi ifata ica imanza igashyiraho gahunda yabo izabuza amahoro n'uko izabigenza. Izo dokire satanike, ibyo byemezo ufatirwa n'ibyo bihano n'ayo mateka ushyirirwaho n'abarozi biba muri ayo mezi. Niyo mpamvu mwahawe za rituweri mugomba gukora mu gihe kirangira ry'umwaka. Hakazaho rero na accusation satanique. Accusation satanique ni ugushinjwa ibintu bivuye kuri Satani. Bavandimwe, ibi bintu bifite imbaraga zikomeye. Mu buzima bwanjye nahuye nabyo kuva nkiri umwana. N'uyu munsi uyu nguyu uyu mvugeraho ibi ngibi biracyambaho. Ni ukuvuga ngo namwe kandi nzi ko bibabaho, ntabwo ari njye wenyine bavandimwe. Accusation satanike ziba zimeze zite? Ni ibintu bibaho kugira ngo ucirwe urubanza n'abantu runaka ko uri uyu nguyu kandi atari ko uri. Ibyo bintu mwibuke ko na Yesu byamubayeho, bamubwira ngo imbaraga afite niz'umutware w'abadayimoni witwa Belizebuli. Mwibuke ko bamushinjaga kunywa inzoga ngo akaba umusinzi ngo akaba n'igisambo akajya adakarabye kuko yasangiraga ibiryo. Hari abantu batazi ko Yesu yasomaga ku gatama, byose byo nabyo bingenza. Gusoma ku nzoga si byo bivuga ko umuntu ari mubi, ariko yashinjwe byinshi by'ibinyoma kugeza ubwo bamubamba. Baramushinjije kandi abamushinjije ni ba bandi yari yarahumuye amaso, ni ba bandi yari yaravuye ubumuga, ni ba bandi batabashaga kuvuga nibo baje kumucira amashashwe, ba bandi bari barahinamiranye nibo baje kumukubita intege bafatanya n'abantu babo bazima kugeza ubwo ashyirwa ku giti aricwa. Accusation satanike mu buzima bw'umuntu zica mu nzira zirindwi.
zica mu magambo. Akenshi ayo magambo aba hagati y'abagore ubwabo. Zica mu bagabo b'ibigoryi baba mu mayoga. Zica mu nzozi abantu bakarota bakagushinja. Bica mu bapfumu bakoreshwa n'imbaraga z'umwijima. Bica nanone mu biyita abahanuzi batazi inzira y'ubuhanuzi icyo ari cyo, ahubwo bavuga ibibategeka icyo bibabwiye. Bica mu ruvugo rwo mu muryango abo muvukana. Bica mu bagufitiye ishyari bari ku isi, abagabo cyangwa abagore kandi babaruzi. Akizasiyo sataniki ziragufata, bagushinja ikintu kikagufata ijana ku ijana, n'ibimenyetso bikagaragaza ko ari byo urengana. Ahangaha ugwa muri cya kintu cya frustration, kumva ukomeretse na dekurajamo no gucika intege ku bintu byose. Ibyo ni byo bita accusation satanique, ni ibirego biva kwa Satani, ni ibinyoma by'ibirego kandi biragufata. Hakazaho rero mauvais conseil pour vous pousser dans l'erreur, ni ukuvuga inama mbi kugira ngo bakuyobye. Icyo gihe inama ziraboneka nyinshi cyane. Hanyuma rero iyo byakubayeho gutyo, hari aho nawe ufata angajoma ukavuga uti njye ngiye gukora ibi ngibi, nawe ugafata angajoma satanike ukaba wajya mu bapfumu, ukaba wajya mu biki kugira ngo urebe ko wasohoka muri ibyo bintu. Nicyo ngicyo izo mbaraga mbi zikoresha. Angajoma satanike ishobora no kutaba kujya mu bapfumu, ushobora nawe kujya mu magambo nawe ukavuga, ushobora nawe kwigira karosi nawe ukarota, ushobora kwigira umunyamagambo w'umugabo w'umusinzi w'ikigoryi uri aho ngaho ukajya wirirwa uvuga. Ushobora kuba mu muryango, kujya mu muryango nk'uko bakuvuga nawe ukavuga. Ni ibintu byinshi. Aho nawe uba ugiye mu cyo bita engagement satanique de la victime, ni ukuvuga wowe ubwawe wari warenganyijwe ba ushinjwa bya binyoma n'ibike byose, noneho nawe ugiye mu gushinja, nawe ugiye mu magambo, nawe ugiye mu kurota, nawe ugiye mu bapfumu, nawe ugiye mu kwerekwa na gutyo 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 gutyo. Izo ni forose satanike ziba zaragushyizwe iruhande kugira ngo zizakubuze kugera aho ugera. Mujye mwibuka ijambo uyu mucuranzi Chameleone yavuze ngo Abayuda turira nabo. Ntuzakeke yuko imbaraga z'umwijima zizaturuka kure, ujye wibuka ko Yesu yavuze ngo abanzi b'umuntu nabo nababa mu rugo rwe, nabo mu rugo rwe. Inzira y'umucyo iteka izimagizwa n'umwijima w'indodo z'ibitagangurirwa ziturutse impande n'impande. Muri 2006 nagiye gusengera igikondo ku Karambo. Hari umugabo witwaga Abayezi hafi ya DPR, we yari n'umudive, yari umugabo wakoze muri mpazi, bubaka iriya mpazi. Tujya gusengerayo, noneho hari icyumba cyari kiri hariya ku Karambo, twirarirayo. Mu gicuko umwana w'umukobwa aza guhanura, aravuga ati mbonye uyu mugabo ari mu rushundura rumanitse hejuru y'igiti, mu giti kirekire, abadayimoni benshi barimo bamutera amacumu. Muri ako kanya mpita mvuga nti nitwa mpeta amacumu. Bavandimwe, icyo nari nkoze aho ngaho ni maji yo mu rwego rwo hejuru.
muri uwo mwanya uhanuriwe icyo kintu haba hari umuryango wafungutse uzana ubuhanuzi ubukwiye gufungwa nawe hari icyo wohereje cyo nicyo abantu batamenye muri wa mwanya hafungutse ubuhanuzi ni umuryango uba ufungutse hagati y'ijuru n'isi ubuhanuzi bukimanuka nawe hita wohereza ikindi yabonye igiti kirekire cyane cy'inganzamarumbo ndi mu rushundura ndimo imbere urushundura ruhambiriye ku ishami rirerire hejuru hasi y'igitare abadayimoni benshi cyane barimo burira igiti bakaza bakanira amacumu ndimo mva amaraso umubiri wose ahantu hose n'abaye inyama ati bafite amacumu menshi ati nabonye barimo bayakujomba tugiye kujya mu bintu bikomeye mpita mubwira nti nitwa mpeta amacumu nayo nzayaheta ubwo nari ndemye iyo ni maji ni ukujugunya mu mbaraga z'umwijima icyizere ndakuka cyo kuzatsinda umuryango w'ijuru ugifunguye nawe uko hari imbaraga z'umucyo zazanye ubuhanuzi nawe uri microcosme uri ka kandi gatoya karimo bya bindi byose nawe hitunagayo umuryango w'ubuhanuzi ntugafungike nawe udahanuye nuhanurirwa nawe ujye uhanura ariko ntuzahanura ibijyanye n'ibyo wishimira n'ibyo ugenderamo nyuma yaho nagiye ahantu umuntu arambwira ati nudakora ibi n'ibi n'ibi mu mezi atatu uraba upfuye ariko nubikora mu mezi atatu uraba ufite etaje uraba ufite amamodoka ibi ngibi hari umuvandimwe twari turi kumwe mbibwirwa ku Kimihurura aho hari imbaraga zindi zanshakaga ndangije ndavuga ngo ntabyo nzakora ndagenda hanyuma igihe cyaje kugera rero ntangiye ubwo nayo nari maze imyaka igera muri itanu hafi itandatu mu gihe cyanjye kibi ariko nari nzi neza ko icyo gihe kizamara imyaka icumi ifunze kandi data kera kiriho yari yarambwiye ko iyo myaka icumi nishira nzinjira mu byanjye kuko nzaba maze igihe ndwana nkatsinda bya bintu ambwira n'imyaka nzaba mfite ibyo bintu niko byagenze aha rero nashaka kubabwira iki ntabwo ndimo kurata mumbabarire ni ubuhamya mbahaye kugira ngo namwe bububake ikibi cyose ducamo hano gifite uburyo kidusunikira ku Uwiteka mu bundi buryo bukomeye ntuzakangwe ndabikubwiza ukuri n'igifungo ntuzakangwe n'indwara ntuzakangwe no gusenya ntuzakangwe no kunyagwa abana ntuzakangwe no kurogwa ntuzakangwe n'iki inzira y'umubabaro wawe uzakugeza ku Uwiteka niba warayigiyemo uzatekereze icyo ukwiye gukora kugira ngo uyivemo Uwiteka yishimira ko watekereza ukamenya akayira kakujyana ku muryango usohoka mu mwijima tugarutse kuri ibi ngibi by'ubudodo bw'igitagangurirwa n'ibitagangurirwa uburyo abarozi n'imbaraga z'umwijima zo mu mazi amwe n'amwe izo mbaraga n'iyo myuka uburyo zikoresha ubwo budodo bw'ibitagangurirwa n'ibyo bitagangurirwa hariho amarituweri ukora izo rituweri hariho nk'iyo nigeze gukoresha kera yo gukoresha ikinyamujongo ugakoresha n'ibibabi bya karancopinata karancopinata ni ubundi mu gifaransa bayita feye miracle hari na n'ibibabi bya petiveria aliaceae ubundi bayita feye dofe n'isabune y'umukara
ariko hari n'ibindi. Muri ibyo bindi harimo gukoresha soje, harimo gukoresha ubani bwa buriba, harimo gukoresha umunyu w'inyanja n'utundi tuntu. Ibikoresho abantu mwumve neza, abantu baba bumva neza ko bafite icyo kibazo. Bwa mbere nk'abantu bari bagiye kubana bakabona ubudodo bw'ibitagangurirwa ku myenda yabo mu gihe badesidaga bafataga icyemezo cyo kubana, abantu bagiye ku kazi bagasanga amadosiye yabo yajeho ubudodo bw'ibitagangurirwa kandi ari ahantu hasukurwa buri munsi, abantu barose babona bari mu budodo bw'ibitagangurirwa, abantu bajya bumva mu maso hari ubudodo bw'ibitagangurirwa bakabwihungura, abantu bajya bumva ubudodo bw'ibitagangurirwa buri mu misatsi yabo cyangwa se ku ntoki babwikuraho, hari icyo muba mukwiye gukora. Muribuka neza yuko nabahaye nimero ebyiri kuri ku rubuga hakurya y'ubuzima. Hari nimero ya 0788741399. Iyo nimero niyo iri kuri WhatsApp. Mwazanyandikira mugategura amafaranga nkabarangira ibikoresho muzajya kugura, hanyuma nkababwira n'uko muzabikoresha. Nta mafaranga muzampa, ahubwo nzababwira uko muzabikora. Muzagenda mugura ibikoresho, mugende mbabwire n'uko mubikoresha, niritwere unayikoze nabi ntacyo byagutwara, nta myuka muzahamagara, nta biki. Ni ibintu mugomba gukaraba iminsi 21, hanyuma ubwo budodo bw'ibitagangurirwa bukabavaho. Hano mbabwiye iyo rituweli uko ikorwa, namanuka ibikoresho nkabimanuka nkababwira uko bikorwa mu gacanganyikirwa mukabona ni ibintu possible. Ariko nkubwiye ibikoresho uzagura ibyinshi hariho n'ibyo uzagura muri karitsiye aho wibereye, hanyuma usange kubikora biroroshye. Ariko nawe ujye ufata igihe ujye mu bintu, ntukamenyere gukoreka ibintu byose. Ikindi nimujya kugura ibikoresho bya rituweli ntimugaharire ngo watangajya rituweli yawe uba uyishe. Niba bakubwiye ko rituweli iyi ikorwa n'ibikoresho ibi n'ibi ugatangira kugabanyisha, ndakubwiza ukuri ko rituweli yawe itazacamo. Ibyo mbibabwira buri munsi, utabyumva si uwanjye. Kirazira kugabanyisha ku bikoresho ugiye gukoresha rituweli, uba urimo ugabanya rituweli yawe. Nta mbaraga izagira. Ikintu kikumazeho imyaka n'imyaka urashaka kukikuraho, wajya kugura ikintu kigiye kugutabara ukagabanyisha. Nuko muzarebe no muri farumasi, ujya kugurayo imiti bakakubwira umuti ugura 2700, uti murahenda mu mpaka make, bakaguha generike igura 1000. Mu bwenge bwawe ntabwo wumva yuko uwo muti ugura 1000 ntacyo umaze? Ntabwo wumva ko se uwo muti ufite ingaruka nyinshi ku mubiri wawe? Mu gihe bari bakubwiye umuti wa specialite, umuti ya miti iva i Buraya iba ifite imbaraga itagira n'ingaruka nyinshi ku muntu, ukanga kuwugura ngura 7, hanyuma ukishimira kugura 1000 kugira ngo usigaze 6 byo kujya kunywera cyangwa byo kujyana mu bagabo cyangwa abo bagore. Ya nuko nguko nibwo bwenge dufite muri kino gihe. Rero buri cyumweru nzajya mfata abantu 10 mbarangire ibyo bikoresho, mbabwire n'uko bagomba kubikora, bakorere ka audio
k'ukuntu bagomba kubikora, mbakorere ka audio. Ni ibintu wiyuhagira, ni ukugenda ukagura ibikoresho nkakubwira uko uzajya ubikora. Ndaza gukora ka audio ku buryo nzajya nkoherereza abo bantu mu kindi cyumweru, rumfata icumi mu kindi cyumweru, rumfata icumi. Ubwo budodo bw'ibitagangurirwa buzabavaho, muzahita mubona n'uburyo ubuzima bwanyu buhinduka neza. Iki kiganiro nakigeneye ubudodo bw'ibitagangurirwa, ikindi kiraza kuza kirebana n'umufuka utobotse. Muri ibi bintu by'ubudodo bw'ibitagangurirwa, nagira ngo mbabwire yuko hari abagabo mukundana bafite icyo kintu cyangwa babuzanye kugira ngo bazabugushyireho. Hari n'abagore mukundana mukabana babuzanye baje kubugushyiraho kugira ngo utazigera ugera icyo kugeraho. Ntuzagire ugira icyo ugeraho namba. Ntimugapfe kuryamana n'uwo mubonye wese. Hari umuntu muryamana akagutera icyangiro mu bantu, abantu bakakwanga. Ibyo ndabivuga mbizi, narabibonye. Hari umugabo w'abagara kuri 40 yaragerana n'akantu k'abagara matimba, kabaga matimba ari kuri 40 Nyamirambo. Garake yageze ku kazi shebuja amubonye, ntani bataranavuga nahita mwirukana. Ageze mu rugo umugore aramureba aramubwira ati ntawe nagushatse, ndeba hehe kamuteye umwaku w'umwoka mano. Yagiye kwivuza ahantu kure cyane, ahamara igihe, ahamara imyaka 3. Yirirwa ajya gutashya inkwi, akaza akazasa, agateka ibishyimbo, agahata ibijumba. Umugabo wari ufite urugo rumeze neza ahabwa icyo kintu abahungu b'imyaka 3, nibwo cyamuvuyeho abona kugaruka mu bantu. Ubu ni umukire tujya duhura nkabimwibutsa akarira. Ntimukajya mupfa kwiroha muri abo bantu. Uhoraho abarinde.